Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu rero, amahoro y'Imana nabane namwe. Nongeye kubasuhuza rero, ni wa muhungu wanyu Zakayo, ngira ngo murabona ko meze neza, nawe ndashima Imana. Mbazaniye inkuru rero nziza imeze neza, ni inkuru mbese tugiye kugenda tubatamo muri iyi minsi, ibintu bigiye bigaragara, imizigo imeze neza. Abantu bakunda rero amafilime yacu cyangwa se amakomedi, ndagira ngo rero guhera ku wa mbere tugiye gutangira kugenda tubatamo filime imeze neza kabisa, twayise inkuru y'urukundo cyangwa se ubuzima bw'urukundo. Ubuzima bw'urukundo rero iraje vuba, ni filime izaba imeze neza, izaba kabisa ifite amagambo meza, inyigisho. Ngira ngo nyine rero abantu baba bagenda badukurikirana, mwe murabizi ko njya mbahereza ibintu byiza kandi bigaragara mu mbaraga nkeya mba mfite. Ubwo rero naje nazanye umuvuduko kandi nizeye ko byose bizashoboka. Nizeye ko byose bizashoboka. Mwabantu mwe bujya mujye mudushyigikira, nawe utarakanda subscribe nyine yikande kugira ngo ujye ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Turabakunda cyane rero, ni ku wa mbere, ubuzima bw'urukundo kabisa tuzaba tumeze neza. Abantu batuzi ku makomedi, ariko ese filime byo byagenda gute? Nyine turaje tubahereze ubuzima bw'urukundo kabisa, turebe uko byifashe.